yasashimwe bene data. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya tumenyereye kandi ni umwanya mwiza, umwanya wo kugira ngo Imana ivugane natwe. Imana ifite icyo yaduhamagariye nk'abana bayo. Imana ifite message ishaka kutugezaho. Niyo mpamvu tuba tuyitegereje tunezerewe n'ubwuzu bwinshi, dushaka kumva icyo Imana itubwira. Kubera ko ijambo ry'Imana turarikunda, twamaze gusobanukirwa neza ko turikeneye mu buzima bwacu. Ni kimwe mu bigize ubuzima bwacu, ni imibereho. Ijambo ry'Imana ni ubuzima. Dushimye Imana rero yaturinze kugeza kuri aya masaha n'ubuntu bwayo. Tunejejwe n'Imana mu mitima. Imana dusenga irakomeye, Imana dusenga irumva, Imana dusenga iravuga kandi irakora, kandi ikora ibifatika. Mashimwe abari menshi nuko mwabyumvise. Ni Imana ikora ibikomeye, ni Imana ikora ibikomeye, tukishima. Ni Imana itunezeza mu buryo bwose. Ubwo rero tuba tugomba kuyishima kandi tukumva ikitubwira. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rero mu minota itari myinshi. Mbere yo gusomaho nahawe, reka tubanze dusenge. Mana, turagushima kubw'umwanya mwiza utugejejemo, umwanya wo kumva ijambo ryawe. Mwami, ni umwanya ukomeye. Duciye bugufi mu mitima rero kugira ngo twumve icyo uvugana natwe. Mana, ijambo waduteguriye ribe ijambo ritwubaka, riduteze n'intambwe, rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Duciye bugufi rero, turiyoroheje cyane kugira ngo twumve itubwira. Mana, nanjye ugiye kuvuga nciye bugufi, mbe igikoresho cyawe wowe uvuge. Mana, ntabwo ari njye ahubwo izina ryawe rishyirwa hejuru. Ngwino rero uganze imitima yacu twese tukumve Mwami, kandi kirutaho twumvire ijambo ryawe. Tuba tugomba kuryumvira, tukemera rikatuyobora, kuko ijambo ryawe niko kuri. Ijambo ryawe niko kuri, kandi nitumenye ukuri, ukuri niko kutubatura. Urakoze rero, reka abantu bawe baturwe, abazaryumva Mwami bazafashwe naryo kandi bazaryumvire. Urakoze rero, ngaho uzaherekesha imirimo n'ibitangaza byose bisabye mu izina rya Yesu. Amena. Tugiye gusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice ni cya 18. Turahera ku murongo wa mbere, tugeze ku murongo wa 14. Matayo 18, reka tubasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo ubukuru bushimwa mu bwami bwo mu ijuru ubwari bwo. Icyo gihe abigishwa begera Yesu baramubaza bati, umukuru mu bwami bwo mu ijuru ni nde? Ahamagara umwana muto amuhagarika hagati yabo arababwira ati, ndababwira ukuri yuko nimudahinduka ngo mumere nk'abana bato mutajinjira mu bwami bwo mu ijuru. Nuko uzicisha bugufi nk'uyu mwana muto ni we mukuru mu bwami bwo mu ijuru. Uwemera umwana umwe muto nk'uyu mu izina ryanjye ni njye aba yemeye, ariko ushuka umwe muri aba bato banyizera akamugusha, ikiruta ni uko yahambirwa urusyo mu ijosi rye akazikwa imuhengeri mu nyanja. Isi izaboneshwa ishyano n'ibigusha abantu, kuko ibyo bigusha bitazabura kuza, ariko uwo muntu uzana ibigusha azabona ishyano. Ariko ukuboko kwawe cyangwa ukuguru kwawe nibigucumuza uguce ugute kure yawe. Ibyiza ni uko wakwinjira mu bugingo usigaranye ukuboko kumwe cyangwa ukuguru, biruta kujugunywa mu muriro utazima ufite amaboko yombi cyangwa amaguru yombi, cyangwa ijisho ryawe
Niri kugusha urinogore urite kure yawe. Ibyiza nuko wakwinjira ubugingo usigaranye ijisho rimwe gusa kubiruta ko wajugunywa muri gehenomu y'umuriro ufite amaso yombi. Mwirinde mudasuzugura umwe muri aba bana bato. Ndababwira yuko abamarayika babo bo mu ijuru bahora bareba mu maso ha Data wo mu ijuru. Umwana w'umuntu yaje gukiza icyari cyazimishye. Mbese muratekereza mute? Umuntu ufite intama ijana, imwe muri zo iyo izimiye ntasiga izo mirongo urwenda n'icyenda akajya mu misozi agashaka yazimiye, kandi iyo ayibonye ntababwira ukuri uko kandi ayibonye ndababwira ukuri yuko ayishimira cyane kurusha izo mirongo urwenda n'icyenda zitazimiye. Nuko so wo mu ijuru ntashaka ko hagira n'umwe muri aba bato urimbuka. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana kandi ririmo ubutunzi bwinshi. Ni ijambo rikomeye. Yesu yabanaga n'abigishwa be, akabana n'intumwa ze, ariko bari abantu bakunda kumubaza. Bahoranaga ibibazo byinshi byo kumubaza, babonaga adasanzwe, bakabona afite ubwenge budasanzwe, bakabona mu by'ukuri ibyo akora ntibisanzwe, noneho nabo bagahorana amatsiko yo kugira ngo bagire ibyo bamenya, bakamubaza ibintu byinshi, ibyabaga biri mu mitima yabo, byabaga ari byinshi cyane. Bakamubaza hari n'igihe umwe nawe yabibabwiraga akavuga ati ni kuki muri kwitonganya mu mitima yanyu cyangwa kuki muri gushidikanya. Yarabibonaga ni ukuvuga ngo Yesu asoma ibiri mu mitima y'abantu. Ubwo rero baramubazaga rimwe nawe akabasobanura ibyo bari kwibaza batanamubwiye kubera ko Yesu ni Imana. Rero mu bantu nyine hahoramo ibibazo ariko cyane cyane bishingiye ku mibereho yabo. Aha ngaha bari barimo babaza ngo umukuru mu bwami bw'Imana ni nde. Urumva mu kumubaza gutyo buri wese yumvaga hari yakurura yiganishaho, wenda ari buvuge ko ari njye cyangwa se aravuga ko ari mwene wacu. Urumva nyine abantu bahorana ibibazo muri make, abantu bahorana ibibazo. Mu ruhande rumwe ntabwo ari bibi gushaka gusobanukirwa, ariko mu rundi ruhande hari igihe abantu bibaza ibintu mu by'ukuri bitaganisha heza. Ariko aha ngaha ngo baramwegereye baramubaza ngo dusobanurire umukuru mu bwami bwo mu ijuru ni nde. Kubera ko yabasobanuraga yabigishaga iby'ubwami, igihe cyose agahora avuga iby'ubwami bwo mu ijuru agahora abashishikariza kuba muri ubwo bwami, agahora abashishikariza kubwiriza abantu iby'ubwami. Nicyo kintu yavugaga, kubwira abantu iby'ubwami bw'Imana, kubwiriza abantu ngo babareke ibyaha, bihane, bakire Yesu, bajye mu bwami bw'Imana, bajye mu bugingo buhoraho. Nicyo yashaka abantu bakora bavuga. Noneho rero yabwiraga kubishishikariza abandi. Naba ariko se umuntu waratubwira ngo tubwire abantu iby'ubwami bw'Imana, dukore cyane, dushishikare, ntituryame, ntiducogore, mu by'ukuri turi no kuvunika, ariko noneho reka tumubaze ni nde uzaba mukuru mu bwami bw'Imana, naduhishure, natumererwa ni nde mukuru, turi gukora, turi kuvunika, tukugira gute, ariko ni nde mukuru mu bwami bwo mu ijuru. Yesu rero adaciye ku ruhande arabasobanurira. Imana igufashe. Bamubajije icyo kibazo ngo ahamagare umwana muto amuhagarika hagati muri bo amutangaho urugero. Arababwira ati ndababwira ukuri yuko nimudahinduka ngo mumere nk'abana bato mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Nuko uzicisha bugufi nk'uyu mwana muto
niwe mukuru mu bwami bwo mu ijuru wemera umwana muto nk'uyu mu izina ryanjye ibyo bayemeye mu byukuri ngira ngo baratunguwe kuko uko abantu babona ibintu uko abantu bibwira ntabwo ari ku Imana yibwira ntabwo uko Imana yibwira ntabwo uko Imana ireba ari nk'uko abantu tekereza n'abagabo barakuze ndetse baretse ibyabo baraje baramukurikiye bari gukorana imbaraga ntabwo baryama bari gusenga bari kugendana nawe baramwemeye ariko mu by'ukuri barashaka kumenya ninde mukuru arangije arabatungura Yesu ajya atungurana azana umwana muto amuhagarika hagati muri bo arabwira ati mbabwize ukuri nimudahinduka ngo mumere n'abana bato ntabwo ngo mwije muzabwinjiramo bahise bagira ikibazo guse n'ingano yacu n'ibigango n'uburyo twitanga none azanye umwana mutoya ati nimudahinduka ngo mumere nk'uyu mwicishe bugufi ntabwo ngo mwije muzabwinjiramo hari n'ahandi Yesu yarimo abwiriza nyine yavuga asobanura iby'ubwami nyine noneho abana bato baza bashaka kumusanga ngo bamukoreho yarafite igikundiro noneho abantu barabahinda barabirukana ngo babone ko bari guteza akavuyo Yesu ati nimureke abana bato bansange kuko bameze nkabo ubwami bwo mu ijuru ni ubwabo abana bato rero bafite ukuntu bameze bafite ukuntu bameze ababyeyi murabyumva cyane burya abana bato bafite ukuntu bameze bafite uko bateye ndibuka rimwe nigeze mvuga ku bintu birindwi biranga abana batoya aribyo Yesu yanagenderaga avuga ati yiba mwari umeze nk'abana bato yiba mwatekereza mwakoraga nk'iby'abana bato nk'ukuntu abana bato bameze niyaza ku bintu birindwi biranga abana bato hari numva nabisubiramo nihuse umwana muto agira urukundo umwana muto burya ntarobanura uwabonye wese arayambira afite urukundo rutagira imipaka arakundana aho nicyo Yesu yashaka kuvuga umwana muto agira kwizera akabona ababyeyi be ari abantu bafite ubushobozi bwose umwana muto abazi ko se ntacyamunanira ntacyamuhangara ise ntacyamuhangara arakomeye afite byose byo umwana muto yagusaba ikintu cyose ashaka uretse kuko abazi ko gifite umwana muto abazi ko se ntacyamushobora n'intare yo mu ishyamba se yashwanyaguza azi ko se ashobora byose umwana muto noneho Yesu arabatiye amazi meza nk'abana bato mwizere Imana ko ishobora byose nk'uko umwana muto azi ko se ibintu byose byo kwisaribye nuko umwana muto ujya ababona ababona se ko aruta abantu bose afite ibintu byose ari mufite byose umwana muto agira ukuri umwana muto ubaje ikintu akikubwira uko kiri nta yandi manyanga nta atahuye n'umuntu ngo amubwire ngo uzavuge gutya ngo hanyuma ngo ujye bugore cye gutya ngo nibakoza muzajye gutya umwana muto ubaje ikintu akigusubiza uko kiri agira ukuri hanyuma abana bato bagira imbabazi burya barababarirana iyo barwanye bishirira ko ngaho barongera bagakina mu kanya iyo barakaranije mu kanya gato barababarirana kugira bagakina nuko babayeho ntabwo babikizika nta ntabwo ngo abana bato barakundana niyo barwanye barababarirana niyo umwe asitaye ku wundi birangiriraho nta biguma mu mutwe bagira imbabazi abana bato kandi barumvira umwana iyo umutumye uhita ubihereza icyo arakiguhereza umwana muto aho umutumye arirukanka barumvira hanyuma abana bato bakunda kumenya hari imyaka umwana ageramo agakunda kubaza buri kimwe cyose
akabaza kubyara kumutwe kabaza kimwe cyose kubera ashaka kumenya bene data iba twashaka kumenya icyo Imana ishaka iba twashaka kumenya ijambo ry'Imana ukagira ubwo muhati wo gushaka kumenya nk'umwana muto umwana mutarakubaza nzi ko hari n'igihe ababyeyi tubesha abana twari kukubaza ikintu cyose atitaye nuko ikindi abana bato ntabwo bibagirwa burya abana bato ntibibagirwa niyo mpamvu kwiga kwabo byoroha kubera ko ntibibagirwa nyine barafata mu mutwe ibigozi bakabimenya ariko abantu bakuru ijambo ry'Imana njya muri urusengero nyatahara mubaza ati se mwiziki ijambo ry'Imana bavuze ati twafashijwe ntabakibuka ijambo ry'Imana ryasomwe ariko abana batoya ntabwo bibagirwa ubwo rero nari nciye muri make biranga abana batoya ariko nyine yasabwa ati nimudahinduka ngo mumere nk'abana bato ubwami bwo mu ijuru ntabwo muzabwinjira mu kibazo gikomeye ati kandi uwicisha bugufi akamera nk'umwana mutoya uwo ni we mukuru nyine mu bwami bw'Imana kwicisha bugufi ni ikintu kigoye ariko ni ikintu gikomeye guca bugufi ukemera ugaca bugufi ukaba umugaragu w'abantu ugakorera abantu ukumva abantu ugaca bugufi abantu bakakwisangaho abantu bose bakumva bakugeraho abakomeye n'aboroheje bakaba bakugisha inama ntugire uwo wirukana ntugire uwo usuzugura ugaca bugufi ukabana n'abantu bose amahoro uri mukuru mu bwami bw'Imana Imana yashimye guca bugufi Imana igufashe ngo maze abigishwa begera Yesu reka tugire isome aha yavugaga ku mwana muto uwemera umwana umwe muto nk'uyu mu izina ryanjye nibyo aba yemeye kwemera umwana muto mu buryo bw'umwuka mu gakiza iyo umuntu agikizwa aba ari umwana muto mu gakiza abo bana bato rero mu gakiza bakeneye ababemera bakeneye ababafasha muri urwo rugendo batangiye bakeneye ababashyigikira bakeneye ababakira bakeneye ababigisha iyi nzira bakeneye ababasobanurira iyo twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu tuba tuvutse ubwa kabiri tubaye abana bato nicyo gihe rero umuntu abakeneye abamwemera bamwakira bamuha karibu bamwereka urukundo abamufasha bamwankuraja mbese abantu bamuba hafi Imana itugirire neza ku murongo wa gatandatu ngo ariko ushuka umwe muri aba bato banyizera akamugusha ikiruta ni uko yahambira umurusyo mu ijosi rye akazika umuhengeri mu nyanja ibintu bikomeye cyane ushuka abo bato bakimwizera kubakura mu byizerwa ikiruta ni uko yatabwa mu nyanja bikomeye cyane bene data abantu bakeneye gufashanya muri uru rugendo abantu bakeneye kugendana muri uru rugendo bakundanye bafashanya mu kumva mugenzi wawe na bakakumva ariko ikibabaje mu gihe cya none abantu babaye ba nyamwigendaho ni ikibazo gikomeye noneho aha none babihajemo n'ikindi gikomeye gushuka umuntu ukamukura mu gakiza ukamugusha ni ikibazo gikomeye kugusha umuntu uwo muntu ngo azabonisha gukora ibyo isi ku murongo wa karindwi isi izaboneshwa ishyano n'ibigusha abantu kuko ibyo bigusha bitazabura kuza ariko uwo muntu uzana ibigusha azabona ishyano ikibazo gikomeye umuntu ugusha abandi azabona ishyano umuntu uzana ibigusha abandi azabona ishyano umuntu uremerera abandi umuntu uzana ibisitaza abandi umuntu utega abantu imitego
muna kabute mute babizi ngugwe ngo ngisi kubone ngisi yose kote akabutega umutego muna akakugambanira akashaka kukugusha hantu habi muna kabutega akabutegera mu magambo akabutegera mu byuvuga akabutegera mu bibaza kubaza ngo akugushe aguhemukire mane dufashe cyane muna gashaka kukugusha mu mutego akicara akabishushanya akabigambirira akagambirira kuguhemukira akagambirira kukugirira nabi akicara akabishushanya ariko ngo bazabonisha abantu bazabonisha bantu biyoberanya bantu binchakura bene data tujye dusenga dusenga imana imana yacu igiburiza mu migambi ishakura bantu baricaye bagapanga bakagambana migambi ishakura kugira ngo baguhemukire kugira ngo bakugushe kugira ngo bagutege imitego bakaza nibigusha ariko ngo bazabona ishyano abo bazabona ishyano bazabona ishyano abagambirira kugusha abandi kubatega imitego ngo bayigwemo kubatega ibico ngo babigwemo ni ikibazo gikomeye ariko bene data tujye dusenga ubudasiba dusenga imana iburizamo imigambi y'ishakura manama y'abagome imana yaburizemo inyuranye indimi kuri ziga ku magare y'ibitwirukaho imana idufashe cyane ngo ariko ukuboko kwawe cyangwa ukuguru kwawe niko gucumuza uguce ugute kure yawe ibyiza ni uko wakwinjira ubugingo usigaje ukuboko kumwe cyangwa ukuguru kumwe biruta ko wajugunywa mu muriro utazima ufite amaboko yombi cyangwa amaguru yombi ahantu harakomeye ahantu harakomeye ariko kandi haranumvikana ukuboko kwawe niko ushaka gukora ibibi aha bivuze mu mvugo ikakaye cyane kandi ikomeye ngibyiza nuko waguca kuguru kwawe ushaka gucumuza yo kugira ngo atagibwa ngibyiza nuko waguca ariko mu buryo bw'umwuka birasobanutse mu buryo bw'umwuka birasobanutse icyiza nuko wakwirinda ukirinda gucumuza amaboko yawe ukirinda gucumuza amaguru yawe ukabyirinda ukirinda kujya hatari ngombwa ukirinda gukora ibitari ngombwa ukabyirinda ntabwo ari uguca ukuboko wenda ngo mujye muhora mwica amaboko we cyangwa muce amaguru ariko mu buryo bw'umwuka hari icyo bisobanura kuko ibi biraremeye cyane ngo ibyiza ni uko wajya mu bugingo ufite ukuguru kumwe cyangwa ukuboko kumwe ariko ukabaho ubugingo buhoraho kuruta ko wajya mu muriro n'amaguru yawe yose n'amaboko yawe yose n'ibintu byumvikana imana itugire neza ngo cyangwa ijisho ryawe niri kugusha urinogore urite kure yawe ibyiza ni uko wakwinjira mu bugingo usigaranye ijisho rimwe gusa biruta ko wajugunywa muri gehenomu y'umuriro ufite amaso yombi ni ibintu bikomeye aha yesu yari avuga ibintu bikomeye cyane abantu baracumura cyane basaka bacumuza abantu bareba ibidafite umumaro social media noneho mana yanjye umva iterambere ni ryiza ariko kandi ni na ribi ku banyabwenge ni ryiza ku bamenya imana ni ryiza ridufasha gukora umurimo w'imana ariko ku bandi ni ikibazo abantu bageze kure bashayisha isaba gusenga bene data mwirinde mudasuzugura umwe muri aba bana bato ndababwira yuko abamarayika babo bo mu ijuru bahora bareba mu maso ha data wo mu ijuru umwana w'umuntu yaje gukiza icyari cyazimiye iri ni ijambo ryiza
ngo abo bana batoya bafite abamarayika turarinzwe bene data turashinganye turashinganye nta n'impamvu y'ubwoba dufite abamarayika barinzi batureberera baturwanirira baturinda tuve mu rugo tuborohereze natwe tube mu mwanya mwiza umwanya wo kuba mu by'Imana gukunda ibintu by'Imana twe kubora abamarayika barinzi Imani twigishe tumenye icyo gukora
nuko so mu ijuru ntashaka kuhagira n'umwe muri aba bato urimbuka. Imana ishaka abantu bihana, Imana ishaka ko abantu bamenya ubutumwa bwiza bagahindukira, Imana ishaka ko abaguye bagaruka. Nibuke umugani w'umwana w'ikirara, uburyo yagiye n'uburyo yashayishije n'uburyo yakoze n'uburyo yageze mu ngurube. Ariko mwibuke nanone umunezero se yagize yongeye kumwakira, akamubagira ikibanza kibyibushye, akamwambika imyenda myiza kubera ko agarutse. Mworohereze abantu kugaruka. Imana idufashe, Imana itugirire neza, twijye gufata abantu neza. Ndeba abiga sociology, abiga ibintu byo kwakira abantu neza, ibintu babikora neza mu tuzi dusanzwe, kwakira abantu neza, gufata abantu neza, kubaha serivisi nziza. Ariko byaba bibabaje niba abantu b'Imana batazi kwakira abantu neza ngo bababwire neza, babayobore neza, babere ku rukundo, babere ku mutima mwiza, babafashe, baborohereze. Bantu baza ari benshi icyo gihe kuko barakirwa neza. Tujye kwakira abantu neza, tujye kwakira abantu neza, tujye gufata abantu neza, tubahe karibu, tuborohereze. Na wa wundi rwose ubona ko watutawe muri sosiyete, mumuhe agaciro, mumuhe karibu. Bene Data, Imana ibahe umugisha. Iri ni ijambo ry'Imana ritwereka ko tugomba guca bugufi kugira ngo urugendo turushobore, tugomba kumera nk'abana bato, twirinde cyane uko tugenda, twirinde cyane uko tuvuga, twirinde cyane mu mikorere kugira ngo duheshe Imana yacu icyubahiro. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana turagushima kubwo ijambo utubwiye, ni ijambo rikomeye, ijambo ritwigishije kandi rifatika. Kwiga guca bugufi, kwiga kumera nk'abana batoya, twirinde gushyira isitazi imbere ya bene Data. Mana dushoboze, utwambike imbaraga zo kwakira abantu neza, utwambike imbaraga zo guha agaciro abantu, utwambike imbaraga zo kugarura abantu mu nzira nziza, twambike imbaraga zo kwigisha ubutumwa bwiza kugira ngo abantu bihane bave mu byaha. Urakoze rero Mana, iri jambo ryawe Mana urihekeshe imbaraga zawe rigira icyo rikora mu bugingo bwa benshi Mana, n'ukuri buri wese uzaryumva azagira icyo ahindura mu mikorere ye. Urakoze rero, ngaho komeza kwihesha icyubahiro ku isi hose, izina ryawe rikomeze kwamamara, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.